Ubyare watuma umuntu yiyona. Rujugiro, Rujugiro. Eh. Umeze ute, umeze ute? Nakomeza. Aho uraho, uraho. Ibibazo byandenze. Byakureze. Maje gutera abakobwa b'abandi umunani inuza. Maje gutera abakobwa b'abandi umunani. Umunani? Umunani. None ndashaka no kwiyahura ariko byanze. Nakiyahura ute? Urashaka kwiyahura? Eh, njye mu mazi niyahuze ikirere. Oya, uko kwiyahura, ibyo kwiyahuza ibirere ni ibya kinyarwanda. Buno njye kukwereka uruzi rwiza rugutwara Ku buryo nahita mbebera ningaragara. Hamwe na nyoka atazabona igufa. Ko nashaka gupfa nonaha nyuma y'iminota 2, ntabwo nshaka gupfa nyuma y'iminota 2. Nyuma y'iminota 2? Ndapfute. Buno njye kukwereka urwo ruzi. Ndapfute. Eh? Ndashaka unyereke ukuntu ndi bupfe. Gupfa se, gupfa ntabwo bigoye, iyo wakwitera ukikubita hariya. Oya da, ko numva nagipfuye. Eh? Ntabwo nyipfuye. Oya, reka bugire inama, ibyo kwiyahura bivemo. Ewe. Nyuma yo kwiyahura sizihe izo ngaruka zindi? Ntabwo nari nakurangirije. Nateye abakobwa b'abandi umunani, mbatera amabuye. Ah, ariko nakuriye amakuru hariya kwa Vigitori, bambwira ko na Nyirakamana nawe wamusambanyishije ejo. Oya, iki kira ndakubwira ingegera nahemba ndakubwira. Ubundi kubatera bisobanuye gutera, ariko namuteje amabuye, namukubise amabuye. Aki. None ndashaka kwiyahura. Tugende ukuntu ndi bwiyahure ni ukuntu niyahure. Urananuka amanga mbure nawe. Hajya urashaka ngo kwiyahura, waje nkakwereka umuti se ugusoza neza ugapfa utanumye. Nkapfa n'umwe kandi ndashaka kugagara. Urukumishije si rukeya n'ubundi urata urikoresha. Eh? Niwe mbwira. Eh. Niwe mbwira nyine wa mbwa we. Oya, urareba ndashaka Nyabarongo. Nyabarongo se? Eh, cyangwa ujyane kuri Muhazi, ntabwo wagezayo. Muhazi yakujya ya nyoko, niwe wahakurangira neza, nanjye ndi mushyashya mu ariko uzi ikindi se Rujigi? Eh. Tugende ngwereke umusozi uguhana neza, ariko nawe ninda i Kigali n'amaze. Data yapfuye atageze i Kigali. Nanjye masenge. No, Masenge nawe yagagariye Muhanga. Yapfiriye ku Ruyenzi. Noneho data yapfuye ageze ku Kagera, ageze ku Kagera aba aragagaye. Eh, none wowe iso yapfiriye he? Njye yapfiriye hano ku Ruyenzi, yakundaga ikintu bita igikamba ariko. Igikamba. Abo iyi minsi nabo babaye ibirombo kabisa, amanyanga nawe aranyambuye. Nginga yari yambwiye ngo ari buze kunyishyura, none umugore ndamubwira ngo iki? Namubwiye ngo ngiye kwishyuza amanyanga, none biranze. Arampitana ariko. Eh, no, nyoko ntabwo arapfa? Mama aracyari inkumi, afite n'amataye, aracyakomeye. Baca umugani mu Cyongereza, warabyibagiwe. Itaramawosho sharidashe. Eh, nibyo ra? Ah, Sharidashe. Ah, data nawe yajyaga awuducira tukiri ibicucu, tutaramenya ubwenge. Eh, ukiri igicucu? Eh, nkikiri igicuma mbese, mbigusobanura. None uri igicuma? Eh? Uri igicuma? None ndi igicumba. Igicumba. Yamaye. Nyuma yo kwiyahura se urashaka gusiga undangije nyagukubitwa n'inkuba? No be juju be that. Think say you dey wise. Wakora ikigarana abantu bamenye ko You don't know. Think say you dey wise. Hey, le monde part en couille. Wetin be this? Gisambo ngo ni polisi. Shado. Meze bite sha we manyanga? Uracyakomeye? Komera komera. Ndabona warazanye bya byeya by'abagabo sha. Ndewe sha wasinze sha, urugo rwawe rurahirimye noneho pe. Aya. Ruraguye. Wandangira ahubwo ya ndaya yanjye Kamariza. Emve gufata agacupa hariya kwa Kamariza. Urugo rwawe rurahirimye pe. Kamariza ko cyoze narimusize hano hirya. Oya si arakitwa agakitwa Kamariza. Ariko sha umva nawe ari hanyuma yawe pe, ari hanyuma yawe. Yabaye indaya byararangiye. Si uburaya gusa n'ubusinzi nabwo burimo. Waramubonye? Yewe we agitanga kurusha isazi. Isazi wibeshye. Burya ubushishi iyo ruri gufatanya n'isenani nyine biri kuki. Agenda nuko inzoga umugore wanjye sinzi uko namusobanurira. Ariko nawe uherutse kujya kumureba murawuvuzana. Fuck you. Oya. Nzamugutsindaho wa mugabo. Njye ntago njya mbomora kabisa, njye ntago mbomora. Oh, ari igihe utazaba wamubomoye wagize we nkakubomora ijisho. Reka ngureke usigaye. Oya udatuma ngenda nuko inzoga kandi ibyo bintu wapi. Warakize sha, warakize. Sawa sawa Jado. Ngagenda sha, genda nzaba menye Sawa, ibyawe uko sawa. bimeze.